nambaye inkweto ebyiri zidasa, mu kuguru kw'ibumoso hakabamo supuresi, mu kw'indyo hakabamo ingozi. Kuba uri kugeragezwa ariko Imana ikavugana nawe, haleluya, uri umunyamahirwe. Ubwo buzima budafite icyerekezo, izo ntambara zanze kurangira, Imana ije kubyubika. Ntabwo ibyubika rimwe, inshuti mukundwa. Niyo mpamvu mpumuriza umutima wawe ngo uko uri kose, aho uri hose, ibyo urimo byose, Imana ije kubika ibikugerageza, Imana ije kubika ibigusuzuguza. Maximed, link up with the world. Yes, reka nongere mfata umwanya mbasuhuze neza nshuti bakunzi ba Maximed TV, mukomeze mugubwe neza, mukomeze mugire ibihe byiza. Nyagasani nakomeze abarebesha amaso ye y'imbabazi. Abari mu mujyi wa Kigali ndabasuhuje, mu majyaruguru namwe mbateye yambu, mu majyepfo iburasirazuba, iburengera bwaryo, hanze y'igihugu cyacu muri Afrika, Iburayi, Aziya, Amerika, mwese mbakubise yambu. Yesu nakomeza abishimire. Nanjye meze neza, n'abantu mutameze neza mwihangana, ubuzima niko bwubatse. Uyu munsi babumeze neza, ejo bukamera nabi. Ibyiringiro byanyu mujye mubishyira ku Mana gusa. Nimenye uko ejo tubayeho, nimenye uko ejo bizagenda. Ni mucyo kuri kamera zacu, murabizi tubazanira abatumirwa beza b'umugisha, bakatuganiriza, bakatubwira iki Imana ishyize ku mitima yabo, ndetse bakatuzanira n'iki Imana batumye kuri buzima bwacu no ku bugingo bwacu. Turi kumwe n'umushumba wacu Pastor Damien. Reka tumwakire hanyuma asuhuza abakunzi bacu, tuganire tuziranye. Mushumba turakwakiriye. Murakoze cyane, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Nishimiye ikaze mpawe kuri iyi televiziyo yanyu, kandi nshimiye Imana kuko inyemereye ikambashisha kongera kugaruka imbere y'ubwoko bw'Imana. Amen. Mwese mudukurikiye mbifurije umugisha w'Imana. Ya Bibiliya yaravuze ngo abantu babiri cyangwa batatu iyo bateranye bagahuza umutima, ihita imanuka ikabana na reka dushyire imbere y'Imana, ubundi utubwire iki Imana ishyize ku mutima wawe. Mana Data twese uri mu ijuru, ushobora byose, izina ryawe nirihabwa icubahiro mu isi ndetse no mu ijuru. Mu batwumva uyu munsi ndetse n'abazatwumva mu gihe kizaza, turasabye ngo ukomeze uganze imitima yabo ndetse n'iyacu. Mu izina rya Kristo dusenze dusaba ngo ubane natwe, umwuka wera w'Imana atuyobore, kandi marayika ushinzwe ivugabutumwa abane natwe. Ntaba ari twe, ahubwo izina ry'Uwiteka abe ryo riganza, kandi ubu butumwa bube inkomezi mu mitima yaricitse intege. Kandi Mwami Imana Nyiringabo, dukomeje kukwinginga kugira ngo utwumva wese ahererwe umugisha muri ubu butumwa bwiza, kandi Imana ishobora ibyo abantu badashobora imuhe kuba amahoro. Urakoze Mwami kuko ukomeza kuganza kandi ugakomeza kutuyobora. Tubisenze twizeye izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Pastor Damien, kimwe mu bintu nkuziho, nzi ko uri mu bantu bakoze urugendo rurerure bambaye silipa za umoja. Ubundi Damien ni muntu ki? Urakoze Damien, ndi umugabo ufite umugore, ufite abana, ariko siko byahoze. Urabona ibyo ari byo byose, reka mbwira abadukurikiye ngo uyu munsi harutejo. Uko bisuko ariko kose, dushingiye aho tugeze uyu mwanya, dufite ibyiringiro bitajegajega ko ejo hazaba heza ku bwa Kristo. Ntabwo ari kubw'impamvu z'abantu, ntabwo ari kubw'impamvu z'ibintu, kuko ibyo bijya bigira igihe bikarangira. Ku bwa Kristo aho tujya ni heza gusumba aho tuvuye. Rero nanjye aho mvuye rwari urugendo rutanyoroheye. Buriya umbona muri Kamambiri, navuga ngo nari ndiho ntera intambwe ahubwo yo kuba umusirimu, kuko imbere y'uko mbona na Kamambiri nambaye ibirenge bisa, nambaye inkweto ebyiri zidasa, mu kuguru kw'ibumoso hakabamo supuresi, mu kw'indyo hakabamo ingozi. Kandi mbikorana umurimo, kandi mbikorana ivugabutumwa, numva ntuje kandi nyuzwe. Reka mvuge ngo ntabwo nari nyuzwe nuko nambaye ibyo, ahubwo nari nyuzwe nuko Kristo uri muri nge atampa gutinza amaso kuri ibyo, kuko nta gihe nigeze mutakira ngo abure kumbwira no kunyereka ko ari kumwe nanjye. Rero nshuti bakunzi b'iki kiganiro, ndagira ngo mbabwire neza iri jambo ntuje kugira ngo uryumve neza.
ntabwo ikibazo ari ibyo uri gucamo, ntabwo ikibazo ari igihe ushobora kubimaramo, ahubwo igikuru ijwi ubicanamo ni iryande. Ijwi tunyurana mu bikomeye, ijwi ry'ihumure duhabwa n'Imana, ijwi ry'ihumure duhabwa kubw'urukundo rwa Kristo, niryo ridukomereza muri izo ntambara z'ubuzima, muri iyo mibereho igoye. Nshuti yanjye, ndagira mwibutse ngo ibigeragezo byose biragoye kandi biravuna bitewe n'igihe bigusanzemo, ariko ikigeragezo giherekezwa n'ijwi ry'Imana. Kuba uri kugeragezwa ariko Imana ikavugana nawe, haleluya, uri umunyamahirwe. Ikibi ni uguca mu bikugoye, ni uguca muri izo ntambara, ni uguca muri ibyo bigeragezo bikagutera kujya kure y'Imana, intambara zikagutera kwanga Imana, no ukaba mu buzima bumeze nk'ubw'ikihebe. Ariko njya nshimira Kristo ko adakangwa na biracitse, ntakangwa n'ibinuka, mu gihe cy'uko wambaye ubusa, mu gihe cy'uko byakukomereye, mu gihe utari kubona inzira, Yesu araza akakubwira ngo humura mwana wanjye, akakubwira ngo ndi kumwe nawe, isoni ntizizagukora, nzakubera ubwugamo. Mbabwira nshuti, aho ugeze n'icyo yakuvuzeho, ntabwo ari impamvu z'uko uri umuhanga, ntabwo ari impamvu z'uko uri umunyabwenge kurusha abandi, kuko hari abandi babukurushije ariko batarahuri, hari n'abandi nawe waburushije ariko baraho nawe utari. Rero ibyo byose bigaragaza urukundo rw'Imana ku buzima bw'abayizera. Ni urwo rugendo rero warumbajije, narutambutsemo, ineza y'Imana iza kunzaho. Mana we, izo nkweto zidasa nazamburiye ku Gisozi kuri Paruwasi ya Gasave ku mudugudu wa Ntora, niho nazamburiye kuko niho naboneye ububasha bwo kugura omoji. Muri urwo rugendo rero niho naboneye n'ubundi butumire bumvana mu Rwanda bunjyana i Burundi. Ngi Burundi nambaye omoja, muri kirya gihe twahuraga burya nari ndi kwitegura mu gatondo ko mpita ngi Burundi, nambaye omoja n'ipantaro ya vestine, ariko nabonye Imana. Kandi ibyo birushaho cyane kuba imbaraga zindindira no mu bizondi mu uyu munsi. Utandeba rero akakanya nambaye costume, nambaye inkweto zisa, ukagira ngo ibindwanya byararangiye. Oya, ntabwo byarangiye, kuko buri rwego rwose rw'ubuzima rugira intambara zarwo. Naho ndi hari ibyo ndi kurwana nabyo, ariko ntabwo binteye ubwoba, kuko iyantabaye mu gihe cyashize, iyandengeye muri icyo gihe cyatambutse, ndacyayifitiye icyizere. Kandi nawe nkurikiye, ndakwifuriza kuyigirira icyizere aho ugeze ihakugejeje, nubwo uri kubona ko harimo ibibazo byinshi, nubwo uri kubona ko harimo intambara nyinshi, ariko girira icyizere itumye uri aho, itumye uri muri icyo gihugu, itumye uri muri Amerika, itumye uri muri Canada, itumye uri Burundi, itumye uri iyakubashishije kuba uri aho ngaho. Yigirira icyizere, niba iri kukurwanya ibifiteho ububasha. Imana iguha umugisha. Ubuzima bw'umuntu ni bunini cyane, kubuvuga mu minota 5 cyangwa ingahe biragoye, ariko abantu turi kumwe, Damien n'uyu nguyu. Damien, niki Imana ishyize ku mutima wawe? Imana muri iki gitondo impaye kuganira n'abadukurikiye muri rusange. Icyanditswe kiri muri Ezekiel 21:32, uwo murongo wonyine nagusaba ukahansomera. Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ezekiel 21:32 haranditse ngo nzabyubika, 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 nabyo ntibizongera kubaho, kugeza igihe nyirabyo ubifitiye ubushobozi azazira, nanjye nzabimuha. Amen. Amen. Imana iguha umugisha cyane. Ushobora kubibaza ese nibiki bizubikwa, ese bizabyubikira iki, ese bizagenda bite? Nshuti bakundwa na Kristo, reka mbibutse ibi bintu bigera kuri 3. Ikintu cya mbere nshaka kubibutsa nuko urwego rwose rw'ubuzima waba urimo, hari ibiri kukurwanya kuri urwo rwego. Waba uri minisita, waba uri perezida, waba uri umucuruzi ukomeye, waba uri DG w'ikigo runaka, waba ariko urwego rwose uriho harimo intambara. Ubuzima bwose uri kubamo burimo ibibazo, hari ibitagenda. Niyo mpamvu ubushize nigeze ntanga ikiganiro kuri channel imwe, ndavuga ngo nta muntu ukomera, ahubwo igihe nicyo gikomera ku muntu. Kuko wari ukomeye uyu munsi ejo ashobora kuba adakomeye, kandi n'uwari insuzugurwa uyu munsi ejo ashobora kuba
yubashywe. Rero igihe nicyo gikomera ku muntu, niyo mpamvu ndiho ndi gusenga Imana mpaye iki kiyanditswe, irambwira ngo ninze nganire, ninze mpumurize imitima, ninze mbwira abadukurikiye, ninze mbwire umukristo wese, umuntu wese ubasha kwizera Imana, mubwire ngo ibiri kumurwanya, ibiri kumugora, ibizabona bidashoboka, ibizabona bidafite ishusho, ubwo buzima budafite icyerekezo, izo ntambara zanze kurangira, Imana ije kubyubika, ntabwo ibyubika rimwe, ije kubyubika kabiri, ibyubike gatatu, biravuze ngo nabyo ntibizongera kubaho. Ndagira ngo mpumurize umutima wawe, Imana izabyubika, babyemera batabyemera, bagukunda batagukunda, bagushaka batagushaka, Imana izabyubika, icyo gisuzuguro izacyubika, ayo madeni izayubika, ubwo buzima bubi izabyubika, izabyubika. Ubona izo doki mukeneye, kuko yaje kumbwira ngo nimpumurize, nije kuguhumuriza nkubwira ngo humura, Imana izabyubika. Haleluya, Imana izabyubika, abantu babishaka batabishaka, Imana izabyubika, kuko niba ifiteho ububasha. Umva Yesaya yaranditse aravuga ngo kuko umwami Imana azantabara, 57, ngo nicyo gituma ntamwara, ngo mu maso yanjye agakomera nk'urutare. Haleluya, ntabwo gutabarwa kw'abizera Kristo, ntabwo gutabarwa kwacu kugaragarira mu bifatika ko kanya, oya, ikitwemeza neza ko Imana iri mu ruhande rwacu ntabwo ari ibiryo duhaye uyu munsi, ikitwemeza neza ko Imana iri mu ruhande rwacu ntabwo ari akazi duhaye uyu munsi, ahubwo ikitwemeza ko iri mu ruhande rwacu ni uburyo ibana natwe mu bibazo. Abantu bagutaye Imana ntiguta, ni uburyo ibana natwe mu ntambara, ni uburyo ibana natwe mu bitugoye, ni uburyo ibana natwe mu burwayi, ukarwara abantu bakakuzinukwa, ariko yo ntishobora, ni urukundo, kuko iryo humura tuzanira turi mu bibazo nibyo bidukomeza bikatwemeza neza ko ibyo bibazo bizarangira. Wowe nkurikiranye, humura, ikimenyetso cy'uko Imana ije kugutabara, ikimenyetso cy'uko Imana izabyubika nuko bimazemo igihe kandi nta bubasha byakugizeho, ntabwo wapfuye, uracyahumeka. Ubwo ugihumeka hari ibyiringiro byo gutabarwa, ubwo umwuka wawe ukiwufite, ubwo ukibyuka bikemera, ubwo ukivuga bikemera, warambura amaboko bikemera, ikurindiye muri ibyo bibazo. Nkibutse ngo Satani wabizanye, Satani ubiri inyuma, ntabwo yifuzaga ko wageze iki gihe utaraseba, ntabwo yifuzaga ko wageze iki gihe utarapfa, ariko yabanye nawe, yigirira icyizere uko yari iri kera. Birambwira ngo n'uyu munsi ni kwiri, uko yari iri guha ibyangombwa bijya muri icyo gihugu, uko yari iri guha umwana, uko yari iri guha akazi, nubwo kahagaze ariko yari yakaguhaye, na n'uyu munsi yaguha kandi, uko yari iri cya gihe urwaye ikagukiza uwo mutwe, uko yari iri cya gihe umerewe nabi, intambara z'urudaca mu rugo zisukiranya, yatanze ihumure mu rugo rwawe, na n'uyu munsi yakemura n'ibyo ureba. Humura rero, Imana izabyubika, nanjye yarabyubitse, mwabyumvise, hari ibyo yubitse, hari n'ibindi nifuza ko yongera kubika, kandi ndabyizeye ko iri bubikore, kuko ntabwo ari wowe mbwira gusa, nange ndibwira. Biravuga ngo umwigisha agabane n'umwigishwa, uyu mugisha wo kubikwa kw'ibitugerageza Imana ije kubika si uwawe wenyine, nanjye urangarukaho. Hari ibyo nifuza ko Imana yubika. Mwana wa mama, nshuti y'Imana, mukristo mwene data, ndagira ngo mpumurize umutima wawe, ntiwigirire nabi. Kuba utinze gutabarwa si cyo kigaragaza ko ahari Imana yagutaye, kuko inavugana nawe ntigeze ikubwira umwaka n'itariki. Nimba hari n'uwakubwiye itariki n'umwaka ntibikunde, ubwo ntabwo ari Imana yari ivuze, hari havuze ibitekerezo by'umuntu, kuko Imana ivuze irinda ijambo ryayo. Rero ikurindiye muri ibyo bigeragezo, ikurindiye muri izo ntambara, ikurindiye muri ubwo bushumeri, ikurindiye muri ubwo burwayi. Hari abandi barwaye nk'iyo urwaye mu gihe gito barapfa, hari abandi bashumereye nk'igihe umaze ushumereye barandavura bariba barabafunga, hari abandi bahuye n'ibyo bigeragezo. Ndagira ngo nkubwire ngo si wowe mfura mu bigeragezo, nta nubwo uri umuhererezi, ntabwo ari wowe mfura Imana igiye kwigiraho gutabara.
yatabaye abatubanjirije, yatabaye. Umva, hari intwari zo kwizerwa. Paulo aranditse avuga ngo ndarwana ariko sinkutazi yonja, ngo avuga ngo ndaterana ibipfusa ariko simpusha, avuga ngo ndashaka gusingira icyo Kristo yafatiye. Mu izina rya Yesu usingira icyo Kristo yakufatiye, usingira umugisha wawe uhishe muri Kristo, usingira amasezerano yawe, usingira igisubizo cyawe, kuko Imana twizera, Imana dukorera, Imana tukubwira ntabwo ari ikangwa na biracitse, ntabwo ari ikangwa n'amagambo y'abantu. Nabonye Imana ikora imirimo, nabonye Imana ikora ibitangaza. Dore ihumure nshaka kuguha, itegereza nkoze nshyize urutoki, urahareba inkovu uko bisuko ariko kose niwe itegereza neza urayibona. Iki ni ikimenyetso kigaragaza gukora kw'Imana ku buzima bw'abayizera. Iki ni igihe nanyuzemo nanone kitari cyoroshye, ndatwikwa nshyirwa mu mazi nk'uko muzi bateka ubugari ntabwo babuteka amazi atahiye, banjugunyamwo. Ariko maze kugwamo, umugambi w'Imana ntabwo ushya, umugambi w'Imana ntuburizwamo. Bifuzaga ko napfa bitewe n'impamvu z'ibibazo byinshi n'amakimbirane y'imiryango, ariko Imana ibana nanjye, indindiraho mara igihe kinini nk'umwaka n'amezi 2 ndi mu bitaro ntazikinjira n'igisohoka. Ko nza kubaho nyuma y'ibyo ndiho, nyuma y'ibyo ndavugira Imana yabanye nanjye muri iki gihe, na naka kanya nyifitiye icyizere. Rero wimura, n'Imana ivana mu rupfu, n'Imana ikiza, n'Imana itabara, ntabwo ari wowe uzigirizaho nkana. Icyo ngusabye ni iki, ndagusaba kugira umutima wizera, ndagusaba kugira umutima wihangana, ndagusaba kugira umutima wuzuye urukundo, kuko mwene data nshuti yanjye biragora cyane kuba mu buzima butegereza kugirirwa neza n'Imana, ariko utazi kumvira Imana mu rwego rutuma abandi nabo babona ineza y'Imana, Imana igukoresheje. Dufite abantu muri uyu murimo wa Kristo, dufite abantu bahora bateze ibiganza gusa bategereje kwakira, ariko batazi kubumbura ibiganza ngo nabo babera abandi umugisha. Ugasanga iteka ryose ahora asaba gusa, n'amasengesho yuzuyemo kubwira Imana wampaye. Oya, icyo Imana ishaka nuko uyishima, uwaguhumura amaso ukareba isinzi ry'abantu bifuza kumera nkawe, bifuza kuba uri, bifuza kugera nkaho ugeze, bifuza kuba mu buzima nk'ubwo urimo. Nubwo ubona bwuzuye ibibazo, ariko ibyo ni ibibazo byawe ku giti cyawe. Abifuza kumera nkawe ni benshi. Inshuti mukundwa, niyo mpamvu mpumuriza umutima wawe ngo uko uri kose, aho uri hose, ibyo urimo byose, Imana ije kubika ibikugerageza, Imana ije kubika ibigusuzuguza. Umwambaro w'igisuzuguro Imana irawubika, umwambaro w'icyangira Imana irawubika, irubika icyo gituma umara imyaka ingana gutyo udashaka, irubika icyo gituma umara imyaka ingana gutyo ukeneye ibyangombwa utarabona. Oya, Kristo nizera, ndagutangariza ngo aje gukora igitangaza ku buzima bwawe. Ibyo byangombwa ukabibona, kandi izo manzu uzazitsinda kubera Kristo, izo manzu uzazitsinda kubera Imana. Ndaguhumuriza nkubwira ngo humura, igihe cyo kuba mu buzima bw'uruzerero Imana ije kucyubika. Nawe ugira adresse, nawe ugira aho ufatira, nawe ugira aho ubarizwa. Ndagutangariza iri tangazo, mwene data mukunzi, umva icyo Bibiliya iravuze ngo siko bizahora kubategereza Imana, ngo ntawe uzakorwa n'isoni, ngo kiretse uva mu masezerano nta mpamvu. Ndagutangariza ngo isoni ntizizagukora ubwo womatanye na Kristo, ndagutangariza ngo isoni ntizizagukora ubwo Imana iri mu ruhande rwawe, ndagutangariza ngo nta soni zizagukora. Ntabwo ariko bizahora rero, ntabwo ari wowe uzahora ubabaye, ntabwo ari wowe uzahora usekwa, ntabwo ari wowe uzahora usaba, ntabwo ari wowe uzahora wambaye ubusa, ntabwo ari wowe uzahora mu bukode, ntabwo ari wowe uzahora mu bushumeri. Kristo nizera aje kubika icyo gikombe cy'ibidandabiranya, aje kubika icyo gikombe cy'ibirushya wari umaze igihe unyweraho. Amahoro y'Imana aganza umutima wawe, amahoro y'Imana aganza ibitekerezo byawe, amahoro y'Imana aganza ubwenge bwawe. Ube mu buzima bwizera, kuko uwizera ntazakorwa n'isoni na hato. Imana ikugirire neza, Imana ikurengere. Tugenda dusatira umusozo rero, ndagira ngo nkwinginge, ndagira ngo ngusaba aka kantu karoroshye kumve. Mfashe kuri iri jisho nsa n'urebesheje rimwe, ariko nkuyeho ndareba neza.
ubwo se wakwibaza ngo nshatse kubwira iki? Satani araza akica ijisho rireba imirimo y'Imana, akaza akica ijisho rireba ineza y'Imana ku buzima bwawe, agasigaza ijisho rireba ibibazo, rireba ibigeragezo, rireba ibitagenda, none agahita guteza trauma mu bitekerezo, ukabona Imana yaragiye kure yawe, ukabona Imana yaragutaye, ukabona Imana isa naho itari gukora mu buzima bwawe. Ariko nuko Satani yaguteje trauma, fungura amaso y'umwuka. Muri byaravuze ngo bari iyo migisha yose uko ingana, fungura amaso y'umwuka nshuti. Hari imigisha ikomeye Imana yakoze, hari ibitangaza bikomeye Imana yakoze, hari ibitangaza bikomeye bitarondoreka, nubwo none uri kubona ibitagenda, ariko ejo hashize byari bimeze gute? Iyaturengeye, iyaturokoye urupfu rukomeye dutyo, na n'uyu munsi iracyaturokora. Rero reka kwita ku bitagenda Satani akwereka, reka kwita ku bitagenda Satani azana imbere yawe. Rebera Imana mu byejo yakoze, urabona insinzi. Rebera Imana mu byejo yakoze, urabona imbaraga. Rebera Imana ku rwego ikugejejeho. Oya, erega ntabwo ikibazo ari uko utarabona akazi. Iyatumye wiga ukabona iyo mpamyabumenyi iguhesha kuba washaka akazi, se wagize ngo byose ishimwe? Erega ntabwo ikibazo ari uko ahari utararongorwa, kuba utarapfa kandi ukabura umukobwa, ukaba wuzuje ibyangombwa byose by'ubuzima. Iyakurengeye abandi baravutse ari impumyi, iyakurengeye abandi baravutse ari ibimuga, iyakurengeye abandi barapfuye, nukizi neza ko hari igihe yashyizeho ku buzima bwawe kugira ngo nawe uhindure amateka yawe. Imivumo bakuvumye ntabwo izagira agaciro. Icyo Imana yakuvuzeho nicyo kirenze ibyo abantu bavuga. Amahoro y'Imana aganze umutima wawe. Rero nari nshatse kubwira ngo fungura amaso y'umwuka, urebe imirimo itangaje Imana yakoze ku buzima bwawe. Fungura amaso y'umwuka, urebe imbaraga z'Imana zikugose. Erega ngo witwa Gehazi yigeze agira ubwoba, ngo aravuga ngo turapfuye, abwira shebuja Elisa ngo dore ingabo ziratugose, ngo turashize. Elisa asenga Imana, abwira Imana ngo humura amaso y'uyu muhungu Gehazi, arebe ingabo zo mu ijuru zitugose. Inshuti nkurikiranye, ndasaba Imana ngo ifungura amaso yawe, ifungura amaso y'umutima wawe, ifungura amaso y'umwuka ku buzima bwawe. Urebe urukundo Imana igukunda, urebe uburinzi Imana ikurinda, urebe imigisha Imana izana ku buzima bwawe amanywa nijoro. None kutagira akazi ukabubayeho, none kutagira umushahara abana bakaba baragiye ku ishuri, none kutagira salary runaka, ariko ukabubayeho, inzu yishyura iki? Imana ifite uburyo bwinshi. Ndetse ngo ntabwo igitangaza ari ukugira miliyoni y'idolari kuri account, nubwo yagize ni byiza, ariko igitangaza gikwiye gukomeza bizera ni uburyo Imana iduha kubaho nk'abayafite kandi ntayo dufite. Mu isi y'umwuka ariyo, mu byasezeranijwe turabakire, ariko mu isi y'umubiri hari intambwe dukwiye gutera kugira ngo duhure kandi dusingire nibyo twasezeranijwe. Iyo ntambwe rero nta yindi niyo nsorejeho, ni intambwe yo kwizera ariko no gutinyuka. Izere nurangiza utinyuke, kura amaboko mu mufuka ukore ibyo urimo byose, aho uri hose, aho uherereye hose. Ibi biravuze ngo Imana izaduhera umugisha imirimo iva mu maboko yacu. Rero amahoro y'Imana aganze imitima yanyu. Reka dusengane Imana. Ukeneye inama n'andi masengesho, ukaba wumva wifuza kuvugana nanjye, nimero wambonaho ni 078 19 51 61 67 078 19 51 iyo wayibona kuri WhatsApp. Indi nimero ni 82 59 79 42. Iyo nayo wayibona. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Reka dusenge. Ese urizeye? Ese urumva umutima wawe hari humure riwujemo? Humura Imana ije kubizubika. Imana izabyubika kugira ngo unezerwe. Imana izabyubika kugira ngo yiheshe icyubahiro. Turagushimiye Data wa twese mwiza. Imana isobora ibyo abantu batashobora. Imana ifite imbaraga n'ububasha. Imana ifite ubutware kuri buri kimwe cyose. Ufite ubutware kubiturwanya, ufite ubutware kubiturushya, ufite ubutware bwose bwo gutegeka. Mwami Imana, ubwoko bwe bukagubwa neza. Nohereje imbaraga z'ijambo ryawe mu mitima bagiye kuryumva bose, kugira ngo iri jambo ribahindure kandi ribakomeze. Uwiteka kuba inyuma y'ijambo ryawe, uriherekeresha imirimo n'ibitangaza. Mwuka wera riherekeze abaryumvise bose, basubizwe mu imbaraga, basubizwe mu ibyiringiro. Kandi Mwami, yo kuryumva gutyo gusa, ahubwo reka iri jambo ribakorere, rigere mu buzima bwabo rihindure, rigere mu byabo rihindure, ibitagendaga bigende, ibyasaga n'ibipfuye bizurwe n'ijambo. Mu izina rya Yesu, uyu mukobwa abona ubukwe, uyu mukobwa ategereje ubukwe igihe
igihe kirekire, iri jambo nirimuhindurira amateka kuko ryizeye. Mwami bereka bimubera uko abyizeye. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Imana y'amahoro ikomeze iganza imitima ya buri wese uzakurikirana iki kiganiro. Musengeye musabira gukira, musengeye musabiye gutabarwa, musengeye musabiye kugirirwa neza n'Imana mu izina rya Kristo Yesu mbisabye gutyo. Amen. This is Maximed. Maximed, link up with the world.